ari mwiza cyane utagira uko asa. Nagiye kwivuza kwa muganga w'indwara zo mu mutwe, ubusanzwe kandi uzi ko abaganga nk'aba ngaba batagira uko bangana. Nuko umugore akinjira kwa muganga akoramo imyenda yose, nuko muganga amukora ku ibere amubaza ati ubu ndi gukora iki? Umugore ati turimo kuvura kugira ngo urebe niba nta kanseri yari ifite. Tuzakomeza kumukorakora hose ku mubiri. Ngeze aho ngaho rero aza kumwegera aramusambanya. Nuko umugore arimo kumusambanya aramubaza ati ubu ndi gukora iki? Umugore aramusubiza ati ubu ngubu turimo kwandura imiti yose uko rero naje kwivuza.